Rayon Sport, ku rubuga rwa Rayon Sport banditse ko umutoza wa Rayon Sport Roberto Oliveira Goncalves de Carmo Robertinho yahagaritswe by'agateganyo kubera impamvu z'uburwayi. Ku murongo wa telefone turi kumwe na perezida wa Rayon Sport, ni bwana Twagirayezu Tade. Perezida, mwaramutse neza, ongera mushake. Mu gihe barimo Hanyuma kumushaka, ariko muri reka iri tubanze tangazo dusome rero, itangazo. umutoza wa Rayon Sport Roberto Oliveira Goncalves do Carmo Robertinho yahagaritswe by'agateganyo kubera impamvu z'uburwayi. Umutoza w'abanyezamu Andre Mazimpaka yahagaritswe by'agateganyo kubera impamvu z'imyitwarire mibi. Umukino wa ½ cy'igikombe cy'Amahoro uzahuza Rayon Sport na Mukura Victory Sport kuri uyu wa kabiri tariki 15 Mata 2025 saa 11 kuri Stade ya Huye uzatozwa na Claude Rwaka usanzwe ari umutoza wungirije. Murakoze. Iri ni itangazo rigaragara ku mbuga nkoranyambaga officiel z'ikipe ya Rayon Sport. Ni amakuru yamenyekanye ku mugoroba ko aba bagabo babiri, yaba ari Robertinho ndetse na Mazimpaka Andre, bamaze guhagarikwa mu nshingano zabo. Icyo iri tangazo rije rishyiraho umucyo nicyo buri wese yaba yahagarikiye. Ntabwo ahubwo rishyizeho umucyo, kuko rishyizeho umwijima mwinshi kurushaho. Gute? Basobanura icyo buri wese yahagarikiwe. Nta mutoza, nta mukozi uhagarikwa kubera uburwayi. Umuntu urwaye ashobora guhabwa ikiruhuko, kujya mu kiruhuko cy'uburwayi, ikiruhuko ahabwa na muganga se. Ariko itangazo rivuga ko umuntu yahagaritswe, mbere na mbere guhagarikwa mu mirimo, ntabwo umuntu yarwara ngo ahagarikwe mu mirimo. Ntabwo. Wowe urimo uravuga uko ubyumva. No, uko bimera ubundi mu mategeko se bibaho? Ariko Ariko arwaye ntiyakora kandi. Ariko turimo Ntabwo nyine turimo urwaye ntiyakora. Turimo turasoma itangazo Urwaye uko ntiyakora, riri. ariko ntabwo ahagarikwa. Lorenzo, icyo ndimo ndasobanura, ndakubaza, sobanura neza. Ni uguhagarikwa Rayon kugira nyine ngo Sport yo yivuze, ubwayo. ntabwo ari ukwirukanwa. Yiporonoje ko umuntu yahagaritswe kubera impamvu z'uburwayi. Wenda ubugarukiye aho ngaho, umutoza ahagaritswe Bibaho kubera se? impamvu z'uburwayi, bibaho? Ntabwo bibaho. Ntabwo bibaho nyine, nicyo. Bibaho, bibaho kandi byabaye, bibaho. OK, ni ubwa mbere byabaho. Oya, umuntu ararwaye, mwumve logique, ntabwo yirukanwa, ntabwo yirukanwa. No guhagarikwa, Yahagaritswe. ukumva icyo bishatse kuvuga riga? Yahagaritswe. Guhagarikwa Nyine, Niba ari uwa, niba ari ku murimo. uwandikirwa. Reka nkwereke. Umuntu iyo arwaye bigenda Ibyo ntabwo gute? bibaho. Reka nkwereke. Umuntu iyo arwaye ahabwa uruhushya rwo kujya kwivuza. Njye mbirebera mu buryo wenda bw'icyo twakwita terminology, by'uko byiswe, Communication. uburyo bwa communication. Ariko simfite ikibazo niba koko arwaye, ahubwo niba koko arwaye ntakwiye gukora kandi arwaye. Nyine. Nyine. Kuko hari n'abantu bashobora kurwara ntabyemere. Ariko se arahagarikwa nyine? Urahembwa ukanavuzwa. Oya, ariko guhagarikwa ntabwo bivuze kudahembwa. Bivuze iki se? Utabyita icyo. Guhagarikwa ku murimo. Ya. Ah, None se abakoze irekose? Riga, urwaye. Yahagaritswe. Urwaye. Reka tubaze perezida. Tumushaka, bakomeza mudushakire kuri telefone. Perezida ntaraboneka. Kuko njye ndumva hari n'ibindi birimo kuvugwa nyuma y'iri tangazo bivuga ko ahubwo yahagaritswe amezi 2, amezi 2 asozanya na contrat ye. Ubundi mu buryo bwa nyabwo Robertinho yirukanwe. Reka wenda tugire amahirwe tubone perezida bidusobanurire kurushaho. Agomba, Uko bigaragara Robertinho yirukanwe kubera umusaruro muke, bita umusaruro muke. Kipe ya kabiri muri shampiyona irushwa inota rimwe, takaje umwanya mu kwezi gushize. Irimo irakina Peace. Kwanza muri uku kwezi iri muri ½ cy'igikombe cy'Amahoro. Match n'imwe. Like, it's unbelievable. Umusaruro muke ubaho ni uwuhe? It's unbelievable. Bakomeza badushakire kuri telefone perezida wa Rayon Sport, cyangwa se tubwire niba wenda atabonetse. Riga, uvugane nawe, uze kuvugana nawe inbox. Tuganire Tubwire niba bisanzwe. atabonetse. Oya, yabonetse, arahari. Kuri telefone arahari se? Agomba Barimo kuboneka. baramushaka. Cyangwa tumuhamagare gakondo. Okay. Abariyo mukomeze mutegereze, mu kanya muraza kumenya umucyo w'ibintu. Ariko ikiriho ni uko Rayon Sport kwizigira, ahubwo abantu baribaza ngo niba umutoza Selami yaragiye. Reka tube twinjira mu itangazo uko riri. Umva, buretse gato. Niba Selami yaragiye yari umutoza wungirije wa Robertinho, agahabwa Rwaka, Robertinho nawe akaba yahagaritswe, Rwaka Claude akaba ari ugiye gutoza ekipe nkuru yungirijwe n'umutoza wa physique n'umutoza w'abazamu w'ikipe y'abagore. Ayebonga. That is crazy. Ni ibintu bitangaje cyane kuri ekipe imaze amezi 8 y'urutonde urutonde rwa shampiyona. Iyi twist, iyi U-turn iteye ubwoba. So ngira ngo. Kubona perezida. Perezida wa Rayon ari kwivugiraho, ariko biraza igihe kugorana. ni igihe Reka twiganirire, turamuvugisha tujye mu byo muzi. ko yabitwemereye. Ibi ngibi si ubwa mbere, ibi si bishya, rigani abantu bose twaraye tubizi, imbuga nkoranyambaga zabyanditse, abantu bose barabizi ko Rayon Sport yahagaritse Robertinho ndetse n'umutoza Mazimpaka Andre. Inama ibahagarika yakozwe ryari? Yari irimo nde? Injira muri iyo Kuki dosiye. hafashwe Perezida naboneka umwanzuro araza wo kubicamo hagati. guhagarika abagabo bombi mu ikipe ya Rayon Sport? Tujye muri icyo. Good. Ikipe ya Rayon Sport yamanutse gukina i Huye, phase aller ijya kurangira, bakina n'ikipe y'Amagaju. Rayon Sport iratsindwa. Imaze gutsindwa umukino, umugabo witwa Prosper ari mu bayobozi b'ikipe ya Rayon Sport, yabwiye ubuyobozi bwa Rayon Sport ati: "Birakwiye ko dufata icyemezo mu maguru mashya tugasezerera umutoza Robertinho, kuko Robertinho ararwaye, Robertinho ntabona abakinnyi kuri touchline barabikubwira. Robertinho byageze aho ashobora kubaza ngo ariko Muhire Kevin arihe kandi ari mu kibuga?" Robertinho, haboneka ibiganiro byagaruye umutoza wungirije wa Rayon Sport wamufashaga cyane mu kumutegurira ama fiches d'entraînement, donc imyitozo uko igiye gukorwa, akamenya ngo uyu munsi turafokasinga kuri ibi, uyu munsi turafokasinga kuri ibi. Yari afite umwe mu batoza beza ba fitness, umutoza Ayebonga. Ayabonga, nubwo yaje kunyuzamo akagenda, ariko akongera akagaruka, akagira umwe mu batoza bungirije bamufashaga uzi nyine n'izo ntege nke za Robertinho, ari we Selami, akagira n'amahirwe yo kuba yari afite na Rayon Sport yari irimo gukora ama match menshi batsinda, donc ibijyanye no mu izamu baramushyiriyeho iriya prime Khadime Ndiaye, nta makosa yakoraga yatuma ikipe yapfa kuba yagira ibibazo nyine. Phase aller igenda neza, aho banatakaje Imana ikunda Rayon, APR nayo igatakaza, bikaba nk'ibintu bihishe intege nke zigaragara muri Rayon Sport. Bivuga ngo igihe bakoze amakosa, Wasili yitangiriye itama, abantu bose batangiye kumuturoringa, bwaracyaga APR igakora ikosa. Phase aller irashojwe, phase retour iratangira, Rayon Sport irongera igwa i Huye. Abantu bati ihene yishe mucoma, bati APR aho bukera iraje itsinda umukino, ibintu bigende neza. APR irongera iratsindwa. Gutsindwa kwa APR byongera guhisha intege nke za Rayon Sport, kuko Rayon ntiyibwiza ukuri muri bya bibazo byayifite ngo irebe aho ikibazo kiri. Uza amakosa yakoraga, nigeze no kwivuga hano namubyibuka, ndavuga ni Rayon Sport ifite ikibazo gikomeye itazi, ntiyifokasinzeho mu kibuga, ifokasinze hanze y'ikibuga. Muribuka mvuga kuri case ya Gacinya, byaranagiye bijya no ku yandi maradiyo babigira débat, nari nzi ibyo ndi kuvuga. Donc Rayon ntiyarebaga ukuntu iri kugenda itakaza, ishonga nk'isabune, igatinda ngo APR yitwaye ite, yo ntirebe amakosa yayo, kuko kuba APR yatsinzwe nawe watsinzwe ntibiguha uburenganzira bwo kudasuzuma impamvu uri gutsindwa, kuko hakaba ahubwo uri gufatiraho ugatsinda. Wa mugani ngo watsinzwe, ariko kuko umukeba nawe ahise Uri atsindwa, kumva ubwenge buke ugahita burimo. wibagirwa ko watsinzwe, ukamera nk'aho watsinze ngo koko, natsinzwe ugatangaza. Ngo ariko na APR yatsinzwe. Ese niwe wayitsinze? Ubu bugacya n'ejo ngo natsinzwe, ngo ariko na APR yatsinzwe. Bararangaye cyane kuri icyo kintu. Bagakomeza ngo ntibajya buzuza stade, ngo ariko njye nujuje stade. Nababwira ibintu murimo ntabwo mubizi, kuko nari mbizi ko umunsi uzagera nyamukandagira muri zirindwi za nyuma irakubaga, iba ari mbi cyane ibigenda. Icyo nibwo umenya ko yitwa nyamukandagira, izana rya janja ryayo ku gikombe. Kazajya uzayibaze ya inkonji mu Kigali. gihorihori. Iragukandura byumva. Nta muntu utabizi. Nawe Bazayibaze Kiyovu, Kuko bazayibaze bari- Kigali, bazayibaze Mukura. Ni réalité Ikipe yose tuzi. yagerageje gukina Yanditse na amateka. Ukina nayo ugomba gushyiramo gap nini, ukora cumi na Ntushobora kwitsinda ku mukubana. buryo yiheba ubwayo ikabivamo. Naho uri gusigamo abiri, uri gusigamo atatu, uri gusigamo abiri, ngo yatsinzwe, ngo nanjye natsinzwe. Sawa, iminsi irisunitse. Twihute, twihute, kuko dufite byinshi byo kuganira kuri iyo dosiye. Bamaze gukora amakosa. Angana atyo, retour Rayon Sport yakoze match nabi. Rayon Sport, undebera amanota ibonye mu mikino 8 imaze gukinwa muri retour. Komeza, Renzo, komeza ni nkurebere. nkene, ni make pe, ni make cyane. Ubwo bimeze nabi, bakina match ya APR, match APR bagira amahirwe barayinganya 0-0. Okay, hari ahantu rero hari hatangiye ikiragano Ati gishya namwe ntimuwurayeho cyo kuvuga Niyo ngo imvugo ati mwavuga ko muri burare ku mwanya wa Bakibagirwa ko ntawe batsinzwe sha. murayeho. Yego. Byari bigeze ahantu bavuga ngo ok, tugiye gukora iki ko umukeba batadutwaye umwanya, ko biri muri contrôle yacu gutwara igikombe, turakora iki nawe? Dore rero icyaje kuba. Warambaje muri retour. Ego, muri match Retour nk'umunani. Yatangiye Rayon Sport yatangiye kuri Musanze retour. Yanganyije na Musanze Ubwo 2-2. yataye abiri. Ihita itsinda Kiyovu 2-1. Ihita inganya n'Amagaju itaye ane. 1-1. Ihita inganya na Gorilla, no, iyo ni Peace Cup, isimbuke. Ihita inganya na Gasogi 0-0. 6. Ihita inganya na APR 0-0. 6, itaye 8, tugeze kuri match ya gatanu muri retour. Itsinda AS Kigali 2-1. Ihita itsindwa na Mukura 1-0. Ita 11. Ihita inganya na Marine 2-2. In fact, phase retour yose, phase Itsinzemo retour match yose, match ebyiri. eshatu. No, match za shampiyona ni match ya AS Kigali Ndetse urumva? Na match ya Kiyovu gusa. Match ebyiri muri phase Itsinze retour. match ebyiri, inga itsindwamo match imwe, ubwo ni eshatu, inganyamo match 5. Birakubwira nyine uburyo yataye amanota menshi.